Akili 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 akili. Ye, dore inyuguti y'umunsi. Ariko se duhitemo iyihe nyuguti? Inyuguti a a a, inyuguti a a a. Nyereka inyuguti a. Uraho nyuguti a. Oh, ka kanyuguti a kagize ubwoba. Ibyiza ni uko twajya kuyishaka tukayifasha gusubira kuri Suparoro. Ndatekereza ko inyuguti a yaba yihishe mu giti. Oh, hari inyuguti ebyiri mu giti. Abana, mwashaka inyuguti a, muyitunge urutoki nimuyibona. Byiza cyane, mubonye nyuguti a. Yewe, ubanza dukumye mu mashyi tugakanga inyuguti a. Reka tuyihamagare buhoro kugira ngo isohoke izikine. Nyuguti a, nyuguti a, nyuguti a, nyuguti a. Reba, inyuguti a iraje. Reka twongere tuyihamagare kugira ngo imanuke izikine. Nyuguti a, nyuguti a. Ubikoze neza nyuguti a, ugaragaje ubutwari kuba umanutse mu giti. Nyuguti a, nyuguti a, intwari mu nyuguti zose. Nyuguti a, nyuguti a, ijwi ryayo ni a. Nibyo, inyuguti a ijwi ryayo ni a. Abana, mureke twese tugire ubutwari nk'inyuguti a, tuvugire hamwe a. A! Ntugire ubwoba nyuguti a, ahari umuyaga wagusubiza kuri Suparoro. Bana, mureke dushyigikire inyuguti a, tuyongerere imbaraga tuvuga ngo a mu ijwi riranguruye. Ubikoze neza nyuguti a, noneho umuyaga wagutwara. Oh! Ariko inyuguti a iracyafite ubwoba. Bana, mureke dushyigikire inyuguti a ishira ubwoba. Muvuge a cyane. A! Oh, umuyaga ubaye muke. Ndabona hari inyuguti a igiye kugwa. Oh, urashaka kuba inshuti y'inyoni? Wazegera ukazisuhuza nyuguti a. Inyoni ntabwo zakumva nyuguti a. Abana, mwafashe inyuguti a gushira ubwoba ikamenyana n'inshuti nshya. Ngaho muvuge a mu ijwi riranguruye ku buryo inyoni zumva. Ubu noneho inyuguti a n'inyoni bibaye inshuti, bashobora kuririmbana indirimbo ya a. Nyuguti a, nyuguti a, intwari mu nyuguti zose. Nyuguti a, nyuguti a, ijwi ryayo ni a. Nyuguti a, nyuguti a, intwari mu nyuguti zose. Nyuguti a, nyuguti a, ijwi ryayo ni a. Ngaho reba, ahari inyuguti a yanyura muri ubu buvumo kugira ngo isubire kuri Suparoro. Ntugire ubwoba nyuguti a, dushobora kugufasha tukakumara ubwoba. Abana, ubu inyuguti a igomba gushira ubwoba. Muvuge a cyane bishoboka. 1, 2, 3. Mbega byiza, ni urugi runini. Ni iyihe nyuguti iri hariya ku rugi? Nibyo, ni inyuguti a. Mbese imeze nk'inshuti yacu nyuguti a. Reka dushushanye inyuguti a kugira ngo dufungure urugi. Abana, mutegure intoki zanyu. Twahera he dushushanya? Nibyo, turahera hejuru hanyuma tuzenguruke, tugaruke hejuru, dusubire hasi. Inyuguti A. Mubikoze neza, mufunguye urugi runini. Noneho nyuguti A yajya kuri suparuru. Murebe, noneho hari akaryango gato. Abana, mwakongera mugashushanya inyuguti A nanone kugira ngo mufungure uyu muryango. Turahera hejuru hanyuma tuzenguruke, tugaruke hejuru, dusubire hasi. Inyuguti A. Mubikoze neza abana, mufashije nyuguti A gushira ubwoba no gusubira kuri soparuru. Noneho yakwereka izindi nyuguti ukuntu ari intwari. Ndi nyuguti A. Ijwi ryanjye ni A.